Fabiola, ibi ni ibiki ukora? Munsi wayo. Urabona ibintu biri kure Harakiri abarwayi. Fabiola, usigaye utinyuka no kunywa inzoga mu rugo rwanjye? Iyo urwaye ni icyaha. Wikanze iki? Ni icyaha. Ni ibiki usigaye ukora bigeze aha ngaha? Uri vamos a hacer ya. Где он был лопат? Ты? Что, конечно, не место. Вы мом делал. Eric. Rom. Murabona mushiki wanjye. Umukuru. Uraye hano se? Byageze okuba. Aho wabaga? Kuvuga uraye ku muhanda iri joro. Ni birebire. Birebire gute? Byaranze. Ntabwo nyigiraho kuba. Kagira inkuru. Ubuzima byaranze aho nabaga baranyirukanye. Barakwirukanye? Uhitamo kwibera ku muhanda nk'amayibo. Iyo bwize ubwo ndaraho ngaho. Nanjye rero ibibazo byabaye miliyoni. Ubu mfite itegeko ry'uko ngomba kubona Fabrice byanga bikunda. Sinkiryama, nzinduka mu gitondo nirirwa nshakisha, ntataha ya masa urabona igicuku kibiri. Ubu ngubu Fabrice naramubuze, gusa numva amakuru y'uko ngo ariho nyine ameze nk'amayibobo, ariko kuzamubona byaranyura. Gusa bambwira ko hari abajya bamubona. Cyangwa hari abajya bamubona. Nuno mugi ntabwo uzi byambayeho rero. Nguki? Narakugendeye ndyama ku nzira, numva naniwe nshonje. Yewe kaye. Ndaryama mfite inyota, ngiye kubona mbona haza umwana mutoya ku nzira. Umwana w'umuhungu aje arambwira ati ngo tuyenge gufungura turagenda. Ariko ntabwo uzi ibyo ari byo. Ntabyo nzi nyine. Yewe umugabo w'umukobwa wa Fabiola. Ugamana yanjye. Ansanze muri saro. Yateruye ya mitobe yabo niyo bari bampaye ngo nkwe. Yaragiye no kuyimena harayinshi kuzutereka hariya. Nta minota namaze. Ibyo ni ukuri. Nta minota namaze yose anyirukana ndasohoka. Umwana nta kibazo. Biroroshye. Kuri mushiki wanjye ni wowe nkurikira. Mu nda ya mama. Urumva? Ndagira ngo uze tujyana aho. Urakoze Imana izabiguhembe. Ariko nta kandi kazi ngikora. Urakoze cyane, nta kibazo tuzaba. Kuba myinshi mu gitondo turazabukana. Tuzabaho. Tujye gushaka Fabrice kuko Fabrice ngomba kubona byanga bite. Nta kibazo tuzabaho. Ishakoshi yawe tugende. Urakoze cyane. Cyane. Nuko wabaye.
Byakuki? Ndishimye. Nkundusha. Nkundusha. Suri waraye. Hari ikintu cyane. Nifata sinzi. Wabaye ikibazo ushaka ikintu. Urambeshya ntabwo mbyemeye. Mfite imirire ariko. Ushaka kunsobanurira? Okay. Not again. Arishira abantu. Ntabwo nari nzi ko mu nzoga ahubwo mbere y'ibyo byose nagusaba imbabazi. Nagusuzuguye sinzegera ariko imbabarira. Nanjye ubwanjye nsigaye ngukunda. Do ndakapfa ndagukunda. Ndakabura ubura bwanjye mwana wanjye kugira ngo nabyemere neza. Eri manzi iteka buriya eri ugeze koko urabizi ko basigaye kundi urabizi Sinzi kumbwira nabyemeye. wambabariye se wambabariye Kirakoze iki? naragusuzuguye se amwigira ingegera. Mbese uwo nkunda ubu ngubu? Manzi yirirwa ngo mu kazi makeya uranzi dede nk'abadede ndakwemera iyo ndi kuririmba ndi Love you, Aliki. Love you. Diane, morning. How are you? Mama ameze gute? Meze neza. Daddy, isiko mama asigaye aho mu cyumba cya Eric. Maze na Eric asigaye aho mu cyumba cya mama. Ariko Brian ugira amazi we? Waramubonye? Maze
maze nanone nguteye mu cyumba akamujyana mu cyumba cyawe. Sikiwe nyamata. Ya ari so Fabrice mfite neza amaboko kuri ubu ngubu hasigaye mbura agahangayika neza kibaza aho nagiye kugira ngo mbyemere n'umuteka kwica umugabo we okay kwica amanzi no kujya se birimo cyangwa se bari gukunda nawe oya nshaka rero nemera iminsi se Yes, I'm kado. kado kandi ntihazagire umenya ko turi inyuma y'ibibero byose. Ku byerekeranye n'urukundo rwanjye nawe ibyo bitekerezaho iki? Wibanza urangiza itiro ibindi bizazanye sibyo? Ini Fernanda. Ndashaka guca amazi. Ntabwo twabana mu nda kiri. Kandi babikora ngo basezerane. Questa cosa. No, sicuro. Ndashaka guhitamo umuntu cyangwa njye. Tubera arabikora. Ndabikora ku bwawe. Nshaka umbabarire. Namenye amahitamo ufite. Kugira ngo base nkunda. Ushaka kubana nanjye.
nkuzaniye impano n'ururabyo rw'iminsi mikuru y'amavuko. Thanks. cyane ko ndeba atishimiye bizagenda bite. Sebe nta kibazo ahubwo nawe gutegereza. Happy birthday. Thanks.
sheri mu biki manzi byananiye kumwica nta kibazo dusa kumwe ibyo tubigenza sibyo Fabiola, ugeze nko ku rwego rwo kunshimira bigeza barayigira siri Fabiola
uyu munsi ugiye kumenya ko ndi umugabo wawe ufiteho uburenganzira bwose ndaguhana turabona ugiye ku uyu munsi urabona uyu munsi uyu munsi uramenya icyo ndi kirumva uyu munsi uramenya icyo ndi cyo ugiye kugutera umusenga bakaba kurenge urumva kabwira niba utuma ushobora gukora ibintu byawe inzira dushiraho ntabwo iri ariko mani wapfuye kuko utataha akazi nta jambo ufite kuki ushobora gutuma nkora ibyemezo bigayitse nk'ibi ariko ubonye ejo bundi ni ubu umusore w'imbwa ntazanye udafite n'inzara zo kwishima niki kikuraruye cyangwa n'ubusanzwe wari ufite izo ngeso nabizi